iyo nza kuba n'umugome nshaka kuvuga mu nuze mu gihugu mu gihugu ushaka kukivuga nabi nari gutangaza ngateza ubwego umunsi bamuriki yahoraga iwanjye yarafashe minisiteri ayimurira iwanjye azanywe no guhora nteye ubwoba ambwira ngo perezida wa repubulika yamubwiye ngo niceceke ngo cyangwa mpfe akanyereka mesaje za dani mwiza yamubwiye ngo araragezi wanjye ngo yanje araragezi wanjye ati nyemerera dufatane ifoto ati kugira ngo nyimwereke ko nahageze ati kuko ninka yimwereke nanjye marangiki bakabikuramo ejo bagashaka ibindi nkabyisobanuraho none namwe ubwanyu nabyibonera n'amaso yanyu ko mu by'ukuri aba bantu ibintu bandega nabo ubwabo bakuzaguruka mu byo bavuga bameze nk'aho bari kunsubiza mu mazimwe kubwira umuntu ngo subira mu bintu wavuze kandi navugiye kuri pibulike ntabivugiye mu ibanga ni ibintu batakagombye kumbaza uyu munsi niba koko nk'uko umushinjacyaha yivugiye ubwo ati ni ikinyarwanda yavuze ntabwo ari ururimi rw'amahanga yakoresheje yakagombye kuko icyo kinyarwanda yaracyumvishije ntaba akindikiraga ngo navuze iki ngo bimusobanukire mu bigaragara rero ni ibintu byo kugenda bashakira ibyaha kuko niba atinyuka akavuga ngo kereka ngo wandekuye ngo umunwa bakawufunga ngo amaboko ngo baka namwe ubwanyu murumva ko ni imvugo mbi ni imvugo zirimo menace zidakwiye kubwirwa umuntu zitakwiye kubwirwa umuntu w'umunyagihugu ntabwo harimo gukunda umuntu w'umunyagihugu kuko niba ukunda igihugu ufate umubyeyi nkanjye ntiyarigeze nshaka gutoroka n'umunsi n'umwe yewe n'izo video nari kuzivuga ndi hanze nari mfite pasiporo ntabwo byari kunanira nurangiza ushake kumusabira igifungo kimfunga nta mpamvu ngo objectif aba kunyohereza mageragere kugira ngo mbabare nyamara nawe ubwo wizi ko umutima nama wawe ibintu uri bukunshinja byose nta na kimwe cy'icyo ndahamya neza ko umutima nama w'umushinjacyaha w'ubwe uzamutravaya kuba ashaka kunshinja ibinyoma kandi abizi neza yuko ambeshyera agashaka kunzanaho ibirego bya sheki ajya gutandukanya umuntu wari ufite iyo sheke ngewe abizi neza yuko ibyo bintu byose ari byo ari kumpambiraho ese icyo kirego niba cyaratanzwe muri ribu ribu yigeze impamagara ngo nisobanure kuri icyo kibazo ese na ribu yari amwinye ko natangiye mbibabaza kuva kare icyo kirego kuki kije uyu munsi mu gisuzuma n'ubushishozi mu bwenge bwanyu na konsiyanse yanyu n'amategeko yanyu mwize nyakubahwa perezida w'ibihugu bikurikira guhera muri 2018 kugeza muri 2022 uwo muntu we yari afite sheke ifite agaciro icyatanu yarabimenyeye bakayirebera ku kwezi kwa gatanu muri 2018 ese mu kuyinagira ntihamagawe irangi ribu yaranguze ko ntigeze mbona icyo kirego ngo nigere nyiburana nigere nyisobanura mwituma agaciro iki mwibaze nawe guhera mu muntu muri uko kwezi kwa gatanu muri 2022 ikindi cya kabiri kuvuga ngo ngire navuze amagambo ngo ayo magambo ngo yari agamije ngo yari guteza ibibazo ngo yari guteza inkuru ninde muntu wishwe n'amagambo undi muntu yavuze ngo mvuge ko wenda iyo ntwaro y'amagambo nayikoresheje bigatuma umuntu runaka apfa
Ese kwitwaza ngo nahamagariraga abantu mu manifestation idamanje ndi nkanjye ko nabasobanuriye nyitangira ko ndi umuntu isempe no mu mudugudu kubwabo batari banzi ko navugishijwe n'agahinda k'abaturage bababaye ndi nkanjye wahamagaraga abaturage ngo bankurikiye bakaza tukajya gukora iyo manifestation ibyo ubwabyo bagombaga kumva ko uwo muntu wabivuze nta gaciro ibyo bintu byahabwa si ndi umuyobozi ngo mpamagara abaturage nyobora nta n'ishyaka mfite ndimo narabibabwiye ngo mvuge ngo ndahamagara abanyeshyaka banjye banyoboke ninde wari kunyoboka niba ari kunkurikira ese kuki bataretse ngo icyo gikorwa kibeho ahubwo bandegere amakosa yabayemo niba baragikumiye icyo bandega kindikurikiye niba naravuze uburenganzira bwanjye mpabwa n'itegeko nshinga nk'umunyagihugu kumbaza ngo navugiye abantu nkanjye nabavugiye nk'umuturage ukunda igihugu cyanjye kandi mpabwa n'uburenganzira n'itegeko nshinga kuvuga ibintu uko mbyumva n'uko mbibona ni uburenganzira bwanjye ntabwo rero mu by'ukuri ibyaha ashaka kunshinja ari byo namwe ubwanyu murabibona n'abantu bose babyumva barabibona ko ari ibintu byo kugenda bampindira kuko intego ni ugufungwa ni iki gituma bansabira gufungwa kandi nta cyaha kirimo kigaragara hano kifungisha ni ikihe cyaha kigaragara ahangaha ni nayo mpamvu ntekereza ko n'abo baje iwanjye bikomerekeje ku bushake bwabo wenda kugira ngo bambonere icyaha kuko nta cyaha bambonera kandi mubikurikiranye neza umushinjacyaha hari ikintu avuze aravuze ngo nawe ngo ni uburyo wo kundinda umutekano muri gereza kuki ndindirwa umutekano muri gereza igihugu cy'u rwanda ntabwo gishobora kurinda umutekano w'umuturage uri hanze igihugu cyacu ntabwo gifite umutekano ku buryo kunshingira umutekano ari ukunjyana muri gereza kandi koko mu bigaragara bariya abantu binjiye iwanjye nababwiye ngo nta hantu na hamwe muzabona RIB ijya ahantu mu rugo rw'umuntu ugiye ku mamoto sindigera mbibona n'umunsi n'umwe ari icyo gihe igihugu cyacu cyaba gikenye bihambaye niba batabona imodoka yo kugenda bo bagiye gufata umuntu bagatega moto zitazwi ni ukuvuga ngo abantu benshi b'iwanjye baje nk'abasivili bari bazanywe n'umugambi mubisha baje kunkorera ikintu kibi kugira ngo bemere kwitwa RIB ni uko hari uwakomeretse ubundi bagombaga gufatwa nk'abagizi ba nabi bamaze kunkorera umugambi mubi wari wateguwe n'abo bantu barwanya kandi bampa ubusa njye nta gikorwa kibi nigeze nshaka gukorera igihugu cyanjye iyo mbishaka nari gusohoka nkajya hanze nkasakuza nkavuga ariko nari mu gihugu navugiye mu gihugu kuko nari umunyagihugu kandi ugikunda utanateganya no kugihunga na rimwe kandi iyo nza kuba ndi umuntu w'umugome nshaka kuvuga nk'unyuze mu gihugu mu gihugu ushaka kukivuga nabi nari gutangaza ngateza ubwego umunsi bamurikiye ahoraga iwanjye yarafashe minisiteri ayimurira iwanjye azanywe no guhora areba ubwoba ambwira ngo perezida wa repubulika yamubwiye ngo niceceke ngo cyangwa mbe akanyereka mesaje za dani mwiza yamubwiye ngo ararageze iwanjye ngo yarangije ararageze iwanjye atinyemerera gufata n'ifoto ati kugira ngo nyimwereke ko nahageze ati kuko nintayimwereka nanjye barangije iyo ritotire nyirakoreye nk'umuturage kandi bavuye uburenganzira bwanjye bwo kuvuga ibyo mbona nk'uko mbibona ntabwo bari bafite uburenganzira bwacu njye nkabona rero mu by'ukuri baretse ibintu by'ubugome no kumvapingira ibirego n'ibiki bashyira konsiyanse yabo ikabanza ikabemeza ikintu cyiza bagomba gukora bakareka gukora ibintu bimwe ikindi cya kabiri babanje kunshinja ngo nkorana n'abantu bo hanze ngo abo bita ibigarasha ngo nibo bankoresha ibyo bintu barabisuzumye nyakubahwa perezida w'urukiko babuze icyaha na kimwe kimfata kuko nta muntu n'umwe mbere yo gusohora video navuganaga nawe muri abo bantu no muri mesaje abantu bagiye banyandikira bambwira wenda bati wakoze wadukoreye ubuvugizi wagize neza ijambo nabasubizaga ni ijambo rimwe nababwiraga ngo urakoze imana iguhe umugisha navuga ko batangiraga mesaje bavuga ati ntuzi nitwa runaka ntujyana nawe bigaragara yuko rero abo bantu sinigeze nkorana nabo no mu mamesaje bagiye babona hari n'aho abo bantu nabo banyandikiye bandikaga bambwira bati dore twabonye amakuru kuri wowe kuri igikora nk'uko utagikorana na RIB ahubwo uje gusenya opozisiyo bigaragara ko nabo ubwabo batamwizera njye ntabwo nkorana n'abanzi b'igihugu
abantu bandi bankoresha bo hanze njyewe nakoze ibintu kubera esprit patriotisme numvaga buri munyarwanda wese agomba kugira uburenganzira mu gihugu cye bungana n'ukundi akishima akanezerwa akabona ibyo yakagombye kubona mu gihugu cye naho rero iby'ubushinjacyaha bunshinja byose n'ibinyoma n'abuganyu murabibona n'amaso yanyu murakoze nta kindi nakongera ko gusa icyo mbasaba mwebwe mu bushishozi bwanyu muri na konsiyansi yanyu n'amategeko yanyu mwize n'ukwemera kwanyu ntazi murahita mubibona ko ndengana haba basaba kumfungura mukirengagiza ibyo bambeshyera mukandenganura mwebwe mukamfungura nkajya mu rugo ngasanga abana banjye nabivuze ibintu byanjye nta bimenyetso na bimwe nabasha kuzimiza video zanjye zirahari zarasohotse mu rwego rw'isi hose zigavugwa nta muntu n'umwe ntabwo ushobora kuzisiga uyu munsi telefone yanjye nibo bayifite ibimenyetso byose barabishatse barabibuze n'ibipapuro byanjye byose amadokima yanjye yose ari mu maboko yabo ikintu nanjye bwanjye baramfite ariko uyu munsi mubishatse mwebwe mubushinje n'umucamanza mwandikira ngasanga abana banjye kuko objective niyo kumbabaza nta kindi ariko mukarengera ko ndi umunyarwanda mwebwe mukabona ko ndi umunyarwanda ukunda igihugu mukandikira ngasanga abana banjye kuko nabo barangiriye nibyo nabasabaga murakoze cyane. Murakoze nyakubahwa perezida. Idamanye tariki 15 z'ukwezi kwa kabiri 2021 yagabweho igitero n'itsinda arazi mu rwego rwo gushimangira imvugo za Madame Idamanye nagira ngo ntumire ubushinjacyaha mu itegeko mpanabyaha itegeko code penal 2018 article ya kabiri aho itanga definition de l'infraction ibisobanuro by'icya ijambo ritangirane igikorwa rero ntabwo imvugo ari igikorwa ni amagambo abiri atandukanye bivuga yuko icyaha ni igikorwa rero ntabwo umuntu ashobora kuvuga hanyuma bivuzwe ko igikorwa nagira ngo ubushinjacyaha bubashe gutandukanya amagambo idamanye yakoresheje amagambo ntabwo akoresheje ibikorwa urasanga nta materiyalite ihari n'imwe ntabwo imvugo ishobora kuyikuba materiyalize ntibishoboka kuko igikorwa cyari kutaziguru gutesha agaciro ibyo byose bagiye bavuga ni ibikorwa ariko nta bushinjacyaha bubasha kugaragaza materiyalite y'imvugo kuri ibyo ngibyo tugashinja tuvuga ko nta mpamvu zikomeye zatuma uwo twunganira akomeza kuba muri kondisiyo arimo zo gufungwa cyane ko ibyo cyane ko umushinjacyaha utabasha kugaragaza impungenge zifite mu gihe yaba ari hanze kuvuga yuko bamucungira umutekano abanyarwanda bose rero babatwara muri mageragere bagacungirwa n'umutekano kuko niho hari umutekano ahandi nta mutekano hafi turebwe nk'abanyamategeko tuzi ko igihugu cyacu gifite umutekano usesuye tuzi ko inzego z'ubutegetsi zihari z'ubuyobozi kandi zubahiriza umutekano mu banyarwanda kurekura rero ndanambikaga ahubwo ni ihame kubera ko igifungo ari egisepusiyo
Nasi, ya musa kukisa mateke, kukisa mata zulita mele.